Ku bantu bibaza ngo ubundi urukundo ruri muri iyihe formule, ruri muri iyihe shusho? Urukundo rumeze nk'iminsi. Nk'uko bwira bugacya, izuba rikarasa rikarenga, niko urukundo rumeze. Hari igihe umuntu aba ari mu rukundo rwa nyarwo, cyagihe nyine uvuga ati: "Aya niyo manywa yanjye y'ibyishimo." Ak'ikindi gihe rukonja, bakamera nk'aho ari mu ntonganya, icyo gihe twabyita nk'umwijima. Ak'ikindi gihe noneho urukundo rushyushye cyane, cyagiye uvuga ngo rwose uyu ni wo mucyo wa nyawo. Ak'ikindi gihe noneho urukundo rugenda rugaceceka, akaba batarashwanye, gusa akaba batagikundana, ruri hagati na hagati. Icyo gihe twabyita nk'aho rumeze nka cya gihe imvura iba igiye kugwa ariko nyine n'izuba ritari kuva, imvura ntigwe, izuba ntirive, niko twabyita. Kuko ikindi gihe nanone baba baratandukanye, nyuma bakaza kwiyunga, nicyo gihe imvura igwamo, nyuma ikaza guhita, abantu bagasubira mu byabo. Iyo niyo formule wundi ya nyayo y'urukundo. Ibintu bisobanukiwe, kora subscribe, noneho nkwereke n'utundi tuntu tw'utumanyiri tuba mu majoro mutari muzi mu rukundo.